hafi, ntabwo nabona ikintu nabona. Ni ukuri muhora nabahemba, ni ukuri murakoze. Humura, humura. No, Simoni yahinduye iki koko? Simoni twonsibereye ariko Simoni yarahindutse. Simoni yabaye umuntu mubi. Niba ari amafaranga yamuhinduye, niba ari icyo cyamuteye, ariko Simoni yahinduye iki ku Mana yanjye? Wowe kugaruka, uraza kugaruka mu kanya mwese. Urakoze. Ariko urabizi nawe mwarariraga. Simoni nimba ari ibitangaza Imana ishobora kugira gutya ikaba yadukorera, ikaba yagira gutya ikamanuka ikankorera igitangaza ikamuhindura, ntabwo mbizi pe. Nawe kandi urabizi, sinzi ikintu umuntu yakora niba kereka ari Imana yonyine yo mu ijuru ije ikaba ariyo yampindurira umugabo pe. Ariko nakubajije, Natasha ari hehe? Natasha se? Natasha dore yagize gutya azinduka mu gitondo rwose mukabwira.